Ari kera bavuga bati: "Genda gake udatsikira gato, kuko naguceka nkakwishyura. Kandi tuza rwose, uzi ko ngewe nahemba bane nkawe." Ayiwe, reka ngaruke da. Hajya ubwo nari ngeze hewe? Ndabyibutse nyabu. Arimo asiba kubera agafaranga kageze kuri konti ye. Nkisa agafaranga kuko Ngate 250, Ngate 250. Gakweto, Cyarukweto n'andi mazina menshi yerekanaga ko byamucanze, mbese yanoze nta mibereho afite. Si ibyo gusa, iyo yabaga ari bubone iyo ntica ntikize, niko babyitaga, buri wese yarabibonaga, bakabwirana bati: "Nyamuneka umuncungire nanyuraho, dore ngo twa dufaranga twabo twaje." Kandi ntajya yishyura keretse umuntu agombye kumufata mu mifuka akayicurika. Ayiwe, narondogoye di! Dore uko byatangiye. Ubundi kubona ikigo byari bigoye, byagusaga gufata urugendo rurerure kugira ngo ugere ku ishuri, abe umunyeshuri, abe umwarimu, ni uko. Mbese inkweto igahengama kubera urugendo, agafaranga nako urumva nyine byari bigoye cyane. Ibyo nta ribi nikaba ingume, wenda ukabonera igihe kandi ukabone hafi. Ndabyibuka nk'ejo, sipegiteri w'amashuri afata ipikipiki zimwe bitaga amahindura, ubundi akerekeza ku bigo bitandukanye by'amashuri. Amasaha yamufata ukazayabona ikindi gihe. Ubwo kandi kwa Murokore, kwa Kazungu baragukeneye cyane. Nyuma gato ibigo by'imari byaraje ngo bifashe mwarimu, gusa ntabwo urugendo nabwo rwahagaze. Ndabyibuka nk'ejo, mwarimu asiba kubera agafaranga kageze kuri konti ye. Nkisa agafaranga kuko bakitaga intica n'ikize muri rubanda. Iby'uko kiyongeye byo simbigarukaho, biragaragara cyane. Ntabwo ari kera bavuga bati: "Genda gake udatsikira gato, kuko naguceka nkakwishyura. Kandi tuza rwose, uzi ko ngewe nahemba bane nkawe." Ayiwe, reka ngaruke da. Hajya ubwo nari ngeze hewe? Ndabyibutse nyabu. Mwarimu yafataga urugendo agiye kureba amafaranga kuri banki kubera ingendo zihoraho, bakagira bati: "Gakweta arahise rata." Byari bitaranozwa neza ngo ibintu bijye mu buryo. Gusa ubu mvuze ngo ibintu ni amavuta, ubuki, nkongeraho ko amata yabyaye amavuta, nanashaka nkavuga nti mwarimu usaku hejuru cyane. Uretse ko utabona icyo umpaye, wahita uvuga uti byari bigoye cyane. Data we, ubu biroroshye, ni akanyenyeri ukishyura umuriro, amazi, amashanyarazi, inzu, wanashaka ukitamo kavase ugahaha. Murokore na Kazungu ntibagihangayika, za nkweto ntabwo zigihengama, ibintu ni uburyohe cyane.